Kuri uyu wa mbere Bamporiki Edouard yaburanye mu bujurire asaba ko urukiko rwamuha ibihano bisubitse ntirumufunge kuko ngo yiteguye gukorera igihugu kabone nubwo atabari umuyobozi. Bamwe mu bahinzi bibumbiye muri koperative Indatwa Kayonza yo mu murenge wa Rwinkwavu barataka ibura ry'amazi yo kuvomerera umuceri wabo kandi ngo babaza yakatwa ku musaruro wabo bakaba basaba ko ayo mafaranga yagabanuka. Abahanzi y'u Rwanda Perezida wa Afurika y'Epfo Cyril Ramaphosa yongeye gutorerwa kuyobora ishyaka rye rya ANC bizatuma arihagararira mu matora y'umukuru w'igihugu mu mwaka w'2024. Bibe byiza kuri mwebwe mwese mwahisemo gukomeza gukurikira gahunda zose TV Ten yakomeje kubagezaho mbahaye ikaze muri twinjiyemo iyo makuru mu buryo burambuye n'amakuru mugiye kugezwaho nange Shemsa Uwimana ndi kumwe na Eva Emile ndetse n'abagiye kumfasha kugira ngo aya makuru ashobore kubageraho atunganye. Makuru yacu reka tuyahere mu butabera aho Bamporiki Edouard yaburanye ubujurire asaba urukiko ko rwamuha ibihano bisubitse ntirumufunge kuko ngo yiteguye gukorera igihugu kabone nubwo atabari umuyobozi. Ibyo ni ibyari bikubiye mu bujurire yatanze nyuma yo gukatirwa gufungwa imyaka ine n'ihazabu ya miliyoni 60. Juventine Muragije Maria yakurikiranye iby'ubu bujurire. Bamporiki witabye urukiko rukuru ruherereye Nyamirambo mu mujyi wa Kigali yari yambaye ishati y'umweru, ikote ry'ikijuju n'ipantaro y'umukara ndetse n'inkweto y'umukara. Yageze mu rukiko yajuririye mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere. Yari yunganiwe n'abanyamategeko babiri barimo Maître Gaetana Yvonne ndetse na Maître Habyarimana. Bamporiki yajuririye icyemezo cy'urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge cyasomwe tariki ya 30/2022 rwamuhamije icyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya ndetse n'icyo gukoresha mu nyungu ze bwite ububasha ahabwa n'itegeko. Urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rwe rwamukatiye gufunga imyaka ine no gutanga ihazabu ya 60 million. Abanyamategeko bunganira uregwa bavuze ko 10 million bivugwa ko Bamporiki yatse umunyemari Gatera nta bimenyetso bigaragara kuko ngo nta majwi cyangwa amashusho yafashwe cyangwa se mu buryo bwa WhatsApp bagiranye. Umwe mu banyamategeko bunganira Bamporiki yavuze ko witwa Shema wari ku ruhande rw'umunyemari Gatera bivugwa ko ari we wagiye kuzana amafaranga yahawe Bamporiki ngo amubwiye ko ajya kuzana inzoga mu modoka bikarangira inzoga ihindutse amafaranga. Uyu munyamategeko yavuze ko uyu Shema wagiye kuzana iyo nzoga nawe ubwo atarazi ko ari amafaranga ahubwo ngo nawe yarazi ko ari inzoga nk'uko yabivuze mu bushinjacyaha. Ku cyaha cyo gukoresha ububasha bwa n'amategeko abunganira Bamporiki bavuze ko icyo adakwiye kugikurikiranwaho kuko ngo wayoboraga nk'umuyobozi muri Minisiteri y'Urubyiruko n'Umuco ntaho yari ahuriye n'uruganda rwenga inzoga ku Gisozi. Uyu munyamategeko yatanze urugero ko wenda byamuhama aramutse yarayoboraga nka Minisiteri y'Ibikorwa Remezo maze akayobya umuhanda ugaca hafi y'inzu ye kugira ngo inzu ye ibe yegereye umuhanda, bityo ngo umwanya yari afite ntaho wari uhuriye n'inganda zenga inzoga. Bamporiki Edouard nawe wahawe umwanya ngo agire icyo avuga ku mpamvu z'ubujurire bwe ndetse n'ibyatangajwe n'abamwunganira. Yavuze ko atari umwere kuri ibi byaha aregwa kuko ngo yakiriye ariya amafaranga akurikiranyweho gufata nk'indonke kandi ngo ntiyari akwiye kugwa muri uwo mutego. Icyo akoza yongeye gutakamba asaba imbabazi. Izi mbabazi yasabye si ubwa mbere azisaba kuko yazisabye ubwo yahagarikagwa ku mwanya yari afite nko muri guverinoma y'u Rwanda ndetse atangiye no gukurikiranwa n'urwego rw'ubugenzacyaha nabwo yarazisabye. Bamporiki yabwiye umucamanza ko yemera ibyo yakoze ariko asaba imbabazi akaba yahanishwa igihano cyoroheje. Indi mpamvu ya kabiri abamwunganira bahereyeho ni uko hagabanywa ihazabu ya 60 million kuko naramukamijwe gutwara icyundi hakoreshejwe uburiganya ngo yatanga hagati ya 300,000 to 500,000 z'amafaranga y'u Rwanda nk'uko itegeko ribiteganya. Indi mpamvu ishingirwaho mu gusaba ko Bamporiki yagabanyirizwa ibihano yahawe bigasubikwa ni uko afite ikibazo cy'uburwayi bw'umugore wivurije mu bitaro by'umwami Faisal bukamwohereza mu Bufaransa ariko ngo aragaruka ku buryo ngo tariki ya 11 z'uku kwezi yagombaga gusubira kwivuza mu Bufaransa ariko ntajyeyo kubera ko atari afite uzamwitaho. Icyakora ubushinjacyaha bwo bwari bwarajuriye
bushingiye ku kuba urukiko rutarahuje amategeko no kuba yarakiriye indonke kuba hari ibikorwa bimwe bigize icyaha cyo kwaka no kwakira indonke bitasuzumwe no kuba haratanzwe ibihano bito nyuma y'uko inteko y'urukiko rukuru yumvise ibisobanuro by'impande zombi umucamanza yapfundikiye urubanza ategeka ko ruzasomwa tariki ya 16 z'ukwezi kwa mbere umwaka utaha Rakoze Juventine Muragije Maria twerekeze mu yandi makuru Ministeri y'imari n'igenamigambi iragaragaza ko mu gihembwe cya gatatu cy'uyu mwaka umusaruro mbumbe w'igihugu wageze kuri miliyari 385.83 uvuye kuri miliyari 2,758 zo mu gihembwe cya gatatu cy'umwaka ushize ibyo bivuze ko umusaruro mbumbe w'iki gihembwe wazamutse ku kigero cy'10%. Ubuhinzi n'inganda byo byagenze nabi bavuze ko kandi ubuhinzi bwahuye n'imihindagurikire y'ikirere ariko umusaruro muke w'inganda watewe n'ihungabana ry'umusaruro w'ibikorwa by'ubuhinzi twebwe mu mibare hari ibyo tubona mu byukuri mu bijyanye n'ubuhinzi ubuhinzi cyane cyane bujyanye n'ibiribwa dukoresha ntabwo byagenze neza kandi uko tubibona n'umwaka wose muri sezo A ntabwo byagenze neza no muri sezo B ntabwo byagenze neza cyane cyane bitewe n'ikirere kitari cyiza climate change ibi ni ibintu tutavuga ko n'umwaka utaha ariko bizagenda kubera ko ikirere gishobora kuba cyiza nk'ubu ngubu imvura yaratinze ariko ubu ngubu isa nk'aho yabonetse ariko ni ugutegereza tukazareba umusaruro uzavamo tukazareba na sezo B uko bizagenda kugira ngo turebe nimba bikomeje gutya cyangwa bizagira igihe bihinduke neza ku bijyanye n'inganda iyo tugiye kureba tubona ko ububatsi bwaragabanutse 17% kandi ni sekita nini cyane muri ekonomi ifite karindwi ku ijana nimba mbyibuka neza ifite umunani ku ijana ububatsi bufite umunani ku ijana rero sekita nini nk'ububatsi iyo bugabanutseho 17% bihungabanya icyo kintu kitwa industry ariko impamvu yabyo turebye tugasubira inyuma akenshi tukunze kubibona iyo ububatsi bwazamutse cyane mu myaka ishize mu gihembwe nk'iki ngiki turimo iyo tugiye mu kindi gihembwe cy'undi mwaka ibi bisa nk'aho bimanutse kubera ko habaho icyo twita mu cyongereza nka downtime period ni ukuvuga ko iyo abantu bashoye cyane mu bubatsi babanza bagategereza ibyo bashoyemo bakabikoresha nimba ari amazu yubatswe akajyamo abaturamo cyangwa abakoreramo byatanga umusaruro bakongera bakubaka ibindi hano naho ntago twavuga ko ari ikibazo gikomeye kereka ikibazo gikomeje n'umwaka utaha tukabona ko ariko bikomeje kumera ibi nabyo tuzakomeza tubikurikirane tubahe updates duhindura ingingo twerekeze mu makuru ajyanye n'ubuhinzi aho mu karere ka Huye bamwe mu bahinzi bibaza uzabahoza amarira baterwa no guhinga ntibasarure kubera konerwa n'inkende bavuga ko ziva mu ishyamba rya kaminuza rizwi nka Alberto aba bavuga ko ntaho batabarije ngo bamenye aho bakura igisubizo cyane ko ngo niyo uzirukanye ukagira iyo ukomeretsa ubiryozwa nyamara bo ngo ntibabone indishyi y'imyaka yawe ese ubuyobozi bwabuvuga iki kuri iki kibazo reka tubibaze Danton Gasigo wiyirutse ukayikomeretsa cyangwa ukayica ubwo wahita nyine wibona ahandi hantu
mu gishanga kigabanya umurenge wa Tumba na kaminuza y'u Rwanda ishami rya Huye. Ni umunyamakuru wa Radio na TV Ten ahagaze. Mbere gato inkende zigabije umurima w'ibishyimbo n'ibigori, ibyatangiye guheka zirabica zikabirya, nyamara ntibyeze ntibirana bimibeya, ari nako zirya imiteja y'ibishyimbo zitorohe n'intoryi ziri mu wundi murima. Abaturage bavuga ko ibi basa n'ababimenyereye, kuko ngo kuviza inkende zagera muri kaminuza nta muturage wongeye guhinga ngo asarure. Zihavunagura ibigori, imiceri zirarya, intoryi zirasarura, ibijumba ziracukura, ibintu byose bahinza mu kabande zirabyangiza. Nk'ubutambitse ahanga uno muhanda ujya hirya hari baza kuzagize ibigori mu muhanda zarabimaze. Zivunagura imyaka iteze n'ibijumba ziracukura imyumbati, ibigori zibica biteze, nta kintu zisigurebye. Bavuga ko ntako batagize ngo bagaragarize inzego z'ubuyobozi uburemere bw'iki kibazo, ariko ngo nta na rimwe bahawe umuti, cyane ko ngo ubonewe n'izi nkende ntashobora kubaza ubwishyu, kuko ngo yaba kaminuza ivuga ko izi nkende zitari mu nshingano zayo, babaza akarere ka Huye nako bikabuko bakibaza iherezo ry'iki kibazo bagaheba. Iyo abo bantu bishyurwa n'abandi, nta kintu babivugaho rwose. Iyo babivuze nta kintu babishyura, barihombera nyine, kereka iyo baje bakajya bazirukana gutyo. Uyirutse ukayikomeretsa cyangwa ukayica, ubwo wahita nyine wibona ahandi hantu. Izo zibera muri iri shyamba aho bita iruhande muri kaminuza nyine. Ntabwo wakwica bakumerera nabi babimenye, kuko ngo ni umutungo w'igihugu, kayimuntu uze mu rwego rwa pariki. Badusaba intuzi ubuvugizi, leta ikabidufashamo ikaba ukuntu yarwanya buno bukoko kwega kwangiriza abaturage, keretse mubwire bene iri shyamba bakakuntu bazirindisha abandi zibononera abaturage. Madamu Kanyesha Annonciata, umuyobozi w'akarere ka Huye wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage ku murongo wa telefone, nawe yemeza ko izi nkende zihangayikishije aka karere, kuko ngo nubwo bashishikariza abaturage guhinga uturima tw'igikoni nawe ukamarana kabiri. Akenshi ubona nta muturage ugihinga ibigori, nta ugihinga karoti, ubona turimo turasansibiriza abaturage mu turima tw'igikoni, ariko aho inkende igeze igasiga. Bivuze ngo namwe nk'akarere birababangamiye? Natwe nk'akarere turabangama, ariko ubwirinzi buracyakomeza kugira ngo bihabwe umurongo. Gusa nanone mu gisubizo yahaye umunyamakuru wumva hakirimo urujijo, kuko n'ubuyobozi bw'akarere nta muti bugaragaza, buvuga ko butaramenya urwego rw'abari ufite izi nkende mu nshingano, bikaba byagorana kumenya aho umuturage wonewe n'inkende yaba ari izi kibazo cye. Kuba ari izi muri kaminuza nta makuru dufite mu by'ukuri, tuvuga ngo se zirimo ni inde zishinzwe, ariko ku makuru igeze gutangwa n'uko zigeze kuza zije kwigirwaho. Ubwo umuturage zoneye ashobora kubaza nde? Kugeza umuturage zoneye ntabwo yakabajije akarere, kuko turi mu nshingano no kurinda abaturage bacu, ariko ubungubu nta murongo birahabwa. Abaturage batari n'imbogo zivuyemo zibarishirwa, imbogo zivuyemo zibarishirwa, ariko inkende zirirwa zizerera muri uyu mujyi wa Huye. Ntabwo tubona uburyo umuturage yakwishyurwa, bisaba nyine ngo bihabwe umurongo. Uretse abahinzi bataka konerwa n'inkende zituruka muri iri shyamba rya kaminuza, sibo gusa kuko izi nkende zirirwa zizenguruka umujyi wa Huye. Yewe n'abakora ubucuruzi bwa za resitora na bavuga ko zidaha agahenge abakiriya babo, kuko ngo zishobora no kubambura amafunguro bateretse imbere ku meza, cyangwa zikiba ibiryo bikiri no ku mashyiga, kuko izi nkende ngo zamaze gutinyuka abantu ntabwo zikibatinya. Hakibazwa uzahoza ya marira yabo, kuko inzego biyambaje zisa n'izitana ba mwana. D'Antoni Gasigwa, TV Ten mu karere ka Huye. Arakoze D'Anton. Tukiri mu makuru afite ahuriye n'ubuhinzi, ariko noneho mu karere ka Kayonza, bamwe mu bahinzi bibumbiye muri koperative Indatwa Kayonza yo mu murenge wa Rwinkwavu barataka ibura ry'amazi yo kuvomera umuceri wabo, kandi ngo baba bazayakatwa ku musaruro wabo, bakaba basaba ko amafaranga bakatwa yagabanyuka. Ku ruhande rw'ubuyobozi bw'akarere ka Kayonza bugira inama abahinzi kwishyura uburyo bwo kuhira bukoresheje moteri n'ubundi buryo, ariko bukanabizeza
nkunganire ya leta nkuko tubyumva mu nkuru ya Yusuf ubona bagenda. Aba bahinzi bahinga umuceri mu gishanga gihuza akagari ka Gihinga na Nkondo two mu murenge wa Rwinkwavu bakaba baribumbiye muri koperative Indatwa Kayonza. Bavuga ko muri iki gihe cy'ihinga bagorwa no kubona amazi yo kuvomerera umuceri wabo. Bongeraho ko kandi ko bakatwa amafaranga y'amazi y'umurengera ku musaruro wabo baba basaruye, bakaba basaba ko amafaranga bakatwa yagabanuka. Hari ishyirahamwe ngo ry'amazi badukata buri buroke badukata amafaranga 10,000 niko bimeze. Nigeze n'abadepite bigeze kuza hano ndakibaza baravuga ngo birabavuna ngo amazi ngo aragoye. Turavuga tuti rero mwe nk'akarere mugomba kutuvuganira amazi nibura bikaba 5,000. Nuburabona uku kwezi kwatangira hari itsinda ritarabona amazi, kandi byanze bikunze ayo mafaranga y'amazi bazayadukata. Kine gihe amazi n'ay'umuceri nta nubwo kinaboneka. Nubwo bavuze ngo umuceri ngo kuwuhinga ngo nta mbogamizi, ubusa uyu muceri uzatanga umusaruro kubera amazi. Amazi rero ntabwo tuyabonera ku gihe. N'ubu twabuze amazi, ubundi badukataga 10,000 ku mazi kuri broke. None ubu bavuze ahubwo ko bazadukata 17,000. Twebwe rero twumva mbese badukata amazi nabura amafaranga 8,000 cyangwa 6,000. Ni ukuvuga ngo amazi babakata 10,000 kuri buri murimo. Ubwo tukaba twifuza yuko batugabanyiriza. Umuyobozi w'akarere ka Kayonza Nyemazi John Bosco avuga na Radio TV 10 ku murongo wa telefoni, yavuze ko abo bahinzi bakwiye kwishyira hamwe bakishyura uburyo bwo kuhira, bityo ko banashyirirwaho nkunganire ya leta, bityo ko icyo kiguzi cy'amazi bakishyura moteri zuhira bagahabwa n'iyi nkunganire. Bimwe mu byo turimo gukora ni uguha ubufatanye na Minagri, ni uguha abahinzi amamashini leta ikabashyiramo nkunganire ya 50%, nabo bakishyiramo 50%. Ibyo birakorwa mu rwego rwo gufasha abahinzi kubasha kuhira imyaka yabo. Numva igisubizo kirambye ari uko abaturage cyangwa abahinzi bahariya muri ariya makoperative bashobora kwihuza, ko ni ibintu twababwiye tumaze iminsi dukora ubukangurambaga, abantu bakabona ayo mahirwe nk'amahirwe yabafasha. Numve yuko none hari ibintu bituruka kure cyangwa se babishyuza kugira ngo batange icyo kiguzi, ahubwo icyo kiguzi bakagitanga ari imashini yabo. Ni ikibazo gihuriweho n'abahinzi b'umuceri bose bo muri iki gishanga, bakaba basaba bako iki kibazo cy'amazi gikemuka mu buryo burambye. Ikindi kandi bakaba basaba ko bagabanyirizwa ku mafaranga y'amazi bakatwa ku musaruro wabo. Yusuf ubona bagenda Radio TV 10 mu karere ka Kayonza. Arakoze Yusuf ubona bagenda. Kuri uyu wa mbere urukiko rukuru rwo mu Bwongereza rwemeje ko gahunda y'icyo gihugu yo kohereza abimukira mu Rwanda yakurikije amategeko ku buryo amasezerano yashyizweho umukono n'ibihugu byombi ashobora gutangira gushyirwa mu bikorwa. Uyu mwanzuro ufashwe nyuma y'amezi 8 aya masezerano ashyizweho umukono ariko akaba atarashyizwe mu bikorwa bitewe n'uko hakomeje bahara bakomeje kuyamagana bavuga ko bidakurikije amategeko. Kuri uyu wa mbere rero nibwo urukiko rwo mu Bwongereza rwemeje ko iyi gahunda ikurikije amategeko, bityo ko nta kabuza abinjiye muri iki gihugu cy'Ubwongereza mu buryo butemewe cyangwa se bunyuranyije n'amategeko bagomba koherezwa mu Rwanda. Tuve mu Bwongereza tugaruke mu Rwanda mu karere ka Rubavu mu mudugudu wa Rugerero akagari ka Gikombe mu murenge wa Nyakiriba. Hari umuturage usaba ubutabera bw'umwana w'imyaka 2 wasambanyijwe n'undi mwana w'imyaka 13 ariko akabwirwa n'umukozi w'urwego rw'ubugenzacyaha RIB ko uwo mwana w'imyaka 13 atari muto, bityo ko ntacyo ubutabera bwamukoraho. Inkuru irambuye na Emmanuel Ndahayo. Ku itariki ya 4 Ukuboza uyu mwaka nibwo ababyeyi b'uyu mwana w'imyaka 2 bahamagawe n'abaturanyi bababwira ko umwana wabo yasambanyijwe n'umwana w'umuturanyi wabo w'imyaka 13. Uyu muryango utuye mu mudugudu wa Rugerero akagari ka Gikombe umurenge wa Nyakiriba mu karere ka Rubavu uvuga ko wababajwe n'ibyabaye ku mwana wabo w'imyaka 2, banavuga ko byamuteye imyitwarire idasanzwe. Umuturanyi yaramufashe amaze kumufata aravuga ati ibintu ntabwo nabyihererana, bahita bampamagara tuhita tugerayo dusanga umwana bamujyanye kunyakiriba ku ntuze kwa muganga, bahita baduha transfer yo kujya Gisenyi, bamujyanye Gisenyi bamujyana kuri One Stop Center. Umwana baramuvura, bamaze kumuvura bamuhana imiti ndayizamukana. Yarambabaje kugezana n'izi isaha iyo gatangiye kwikoramo mu butoki usanga kari kugenda kari gutandaraza kameze ukuntu. Abaturage barimo nabo mu nzego z'ibanze nk'isibo n'umudugudu nabo bavuga ko bamenyeshejwe kandi bababazwa n'igikorwa cyakorewe uyu mwana w'imyaka 2. Uwo mwana twaraganiriye
avuga ko yabikoze rwose bakimara kumumba ndavuga ati birarenze ino mwana mutoya aho nabashikiriza ni kwa muganga bajana kwa muganga hari haraguru ababyeyi b'uyu mwana wasambanyijwe bakomeza bavuga ko batumva ikintu umwana w'imyaka 13 atahanwa hakurikijwe ikigero arimo ahubwo bakabwirwa ko ntacyo ubutabera bwamukoraho umwana wanyu ushaka ko mumuha ubutabera rwose arenganurwa nabwiye ribu yarambwiye umwana w'imyaka 13 ngo ntabwo ngahanwa Ingwana imyaka 13 ngo ntabwa hanwa ngo nimbyihorere ngo nategeko ndimo ngo rimuhana je ndifuza ubutabera umwana arahanwe kuko araho ngaho ngo si wewe nyina maze gufata ngabana babiri ngashigaje n'undumwe urumva yigize igihazi kandi ni umuturanye nyina yirwa nyidoga hejuru washatse kuma amafaranga ngo ndayanga n'umwate so muri amafaranga umwana wanje ntazi uko hagaze bimaze iki umwana kari uwa leta kari ugihugu mbona bagira ngo yaranguze kuko nta kuntu muri bu yambira umwana ngo ntago yemereye guhanwa ngo nimbyihorere ngo ndekeraho ngaho narahamagaye na nyina kansuzugura yumva kambwira ngo umwana ngo ntago bimureba ngo ibyo ngo nibyanjye ibi kandi binashimangirwa n'abaturage batuye muri uyu mudugudu wa Rugiriro bavuga ko bafite impungenge ko igihe uyu mwana w'imyaka 13 wirirwa mu rugo kuko atiga atajyanwa ahagorerwa abana yaza asambanya n'abandi benshi icyo nasaba nk'umubyeyi wabyaye nanjye ikibazo cyaje kubaho nuko ako kana kafashwe n'uwo muhungu w'imyaka 13 bakaba bataragasize mu ngoro mu kigo cy'ingororamuco wenda ngo bagahane kazavemo gashize ubwenge kugihe nyine mbungenge njye naba ndi kubona uwahangaye gufata kana k'imyaka ibiri gutatazahura n'uyu wanje imyaka itandatu uwakamufata ni mu gihe ubuyobozi bw'umurenge wa Nyakiriba bwavuze ko iki kibazo bukizi kandi ko bwafashije umuryango ibyo wari ukeneye ariko ko inzego z'ubutabera zigenga bityo ko bafite amategeko bashingiyeho barekura uyu mwana w'imyaka 13 wasambanyije undi w'imyaka ibiri nk'uko nyina Nsengiyumva Monica umunyamabanga nshingwa bikorwa w'umurenge wa Nyakiriba yabibwiye umunyamakuru ku murongo wa telefoni ibyo yagombaga gufasha by'ibanze byose yarabifashijwe yakobwo twakongera ku sura tutamenya ibindi yaba yifuza gukorerwa na byo tukabikora ubundi kereso riba rigomba kubahirizwa ariko ku buyobozi bwamugeje kuri ribu baza kumenya kubera iki ribu yamurekuye nk'ubuyobozi icyo twagomba gukora twaragikoze ribu yamurekuye ishobora kuba nayo ifite ibindi yashingiyeho ntabwo bigeze babahereza amakuru se nk'ubuyobozi bwatubwiye ko ikibazo kigikurikiranwa iyo kigikurikiranwa rero tuba tugitegereje uyu muturage asaba ubutabera bw'umwana w'imyaka ibiri wasambanyijwe undi imyaka 13 mu gihe kuri ubu hakomeje kugaragara ibibazo bifite imizi kuko uburere bw'abana bukomeza kugenda bugorana bigashimangira ko hakenewe imbaraga nyinshi mu gukomeza kubaka umuryango Emmanuel Ndahayo TV 10 mu karere ka Rubavu Arakoze Emmanuel Ndahayo mu yandi makuru impunzi z'abarundi ziri mu Rwanda zasabye leta y'u Burundi gushakira ibisubizo ibibazo byatumye zihunga mu mwaka w'2015 kuko ngo bagifite impungenge zo gutaha igihe cyose bitarakemuka ibyo babigarutseho kuri uyu wa mbere ku itariki ya 19 Ukuboza muri uyu mwaka mu biganiro byahuje abahagarariye komite z'impunzi z'abarundi hamwe n'itsinda ry'abayobozi batandukanye mu Burundi bari bayobowe n'umunyamabanga uhoraho muri Minisiteri y'umutekano w'imbere mu gihugu Lieutenant General André Ndayambaje bigamije gushishikariza impunzi z'abarundi gutaha kugeza ubu mu Rwanda habarirwa impunzi z'abarundi zigera ku 5329 zahunze mu mwaka w'2015 mu gihe abamaze gutahuka bagera ku 3315 Amakuru ya TV 10 mugikomeje gukurikira mbahaye ikaze nanone tuyakomereze mu karere ka Nyamasheke ahari abaturage bo mu murenge wa Cyato bavuga ko hari abacukura konta zahabu ndetse na gasegereti mu buryo butemewe bikagira ingaruka zirimo ubwiyongere bw'ibyobo ahantu hatandukanye ndetse n'impanuka za hato na hato zihitana ubuzima bw'abacukura ubuyobozi bw'akarere ka Nyamasheke bwo busaba abacukura mu buryo butemewe kubihagarika ahubwo ngo bakegera ubuyobozi bukabaha ibyangombwa kugira ngo bakore mu buryo buzwi kandi butangiza ibidukikije inkuru irambuye na Jean Didier Ndayisaba kubera ko nk'ubu hari amayira menshi bagenda bica ko buri umuntu inzira unyuramo kandi hari umwe akayira wanyuramo bagomba kuzenguruka imisozi ngo utaza guhaba kugwa mu mwobo ni karombete ni ugucukura ngo uhera na hepfo hose mu cyaro urabona ko bahangiriza abandi gucukura no hepfo no hose haracukuye hose haracukuye iyo kuko nyine umwana wacu nk'ubu ari umwana waza gucyo ngo aje gutora urukwiye akagwa mu mwobo dufite impungenge y'abana baje gutashya ugasanga nyine dufite impungenge zikomeye
kubera myo bagenda bacukura higi bisemo mu mashyamba bwo no mashyamba bose bose hari myo bagenda bacukura batega amazi kwasama za dumbura nyinshi gatuma no turage bagira impungenge nyine zikomeye uwamazi baba bagiye batega mu misozi akamyoka akarenguka mera nk'ikivu akarenguka kwasangangirije ibintu byinshi muhandu kangirwa gatengagurika nuko amazi agacere kubona muri cyato hariye nta kindi kibatunze na amafaranga yo mu binombe ubwo rero bajyamo hahiruka kugwamo abana babiri b'abasore b'abagabo bakurikiranye babahambiye rimwe b'umugabo umwe ubwo rero yacunze kandi nanone ntabwo barorera kubera niho babona ubushobozi bwo kurya iyo batagiyeyo aremera kwigomwa kandi uwakoze mu kinombe ntabwo yaza gukora kwa bimwe ntibyakunda nuko nari numvishe ngo ikinombe bagomba kugifunga kibazo cyo kirahari kuko nk'ubu imvura iragwa bakayinjiramo bakajyamo uwo bimanukiyeho ubwo akaba aragiye buriya butaka ngo hari mwe zahabu ubwo nta kintu wabakoreho havamo karombeti ngo babireke nyine nkabona nk'ubu ngubu hari ishyamba umuntu akeneye amakara akeneye igiti bona cyo gucana cyo kubaka ugasanga nyine aho agatewe ishyamba ugasanga niho bangirije mu by'ukuri icyo tubasaba ni uko twabasaba kwirinda gucukura mu buryo butemewe turabasaba kubungabunga ibidukikije muri ibyo bikorwa by'ubucukuzi turabasaba kubungabunga imigezi ndetse no gucukura neza hagamijwe gukumira impanuka iyo ari yo yose yaturuka mu bucukuzi hari ibyangombwa byashyizweho karere karabitanga ndetse by'umwihariko na minisiteri ishinzwe ibidukikije nayo ibifite mu nshingano nayo dufatanya ukundi mu kugira ngo umuturage abe yabona ibyangombwa noneho tuve i Nyamasheke twerekeze i Karongi aho nyuma yo guhugurwa n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC ku bufatanye n'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku mibereho y'abaturage mu Rwanda abajyanama b'ubuzima bo mu murenge wa Gishyita baravuga ko bungutse byinshi ku bijyanye no gukurikirana ubuzima bw'umubyeyi n'umwana ko ngo bagiye kurushaho kubitaho ntihagire uzongera kugira ingorane abyara kubera kutitabwaho Jean Didier Ndayisaba arakomeza Yankurije Vestine ni umujyanama w'ubuzima mu kagari ka Ngoma mu murenge wa Gishyita aharasura umubyeyi utwite nyuma yo guhugurwa na RBC ku bufatanye na UNFPA ku ngingo yo gukurikirana ubuzima bw'umubyeyi n'umwana avuga ko ubumenyi yungukiye muri aya mahugurwa ari ingirakamaro kuko ngo buzatuma arushaho kwita ku babyeyi bo mu mudugudu we ku buryo ari ntawazongera kugira ingorane mu kubyara mu mahugurwa twahawe umubyeyi utwite tugomba kumukurikirana kuva tukimenya ko yasamye tukamwohereza ku kigo nderabuzima iyo avuye ku kigo nderabuzima uramusura nk'umujyanama w'ubuzima ukimara kumusura bwa mbere ufata agafishe hawe na muganga ukareba randevu yamuhaye ukamwibutsa ko agomba kuzayikurikirana kubera ko mu mudugudu hari igihe hari ababyeyi bagenda ntibakurikirane gahunda neza muganga yabahaye ugasanga nibwo zampfu za hato na hato z'umubyeyi utwite zibaye tumuha gahunda neza tukamushishikariza tukanamwibutsa agakurikirana biriya bipimo uko byagenwe uko ari bine umubyeyi akaza kubyara atarishe gahunda kandi ikindi tubashishikariza ko mu gihe abonye ikimenyetso mpuruza mu byo twabigishije yihutira kureba umujyanama w'ubuzima akamuherekeza kuba gukurikirana ubuzima bw'umwana n'umubyeyi mu mudugudu byakorwaga n'umujyanama umwe ngo byatuma agatagera kuri buri mubyeyi mu buryo bworoshye ariko kuba mu mudugudu harahuguye bane byitezweho umusaruro imbogamizi zabagamo kugenda umudugudu ari umuntu umwe ari ufite kubumenye byatumaga nta bundi bufasha abasha kubona mu bandi bajyanama bagenzi be turi kumwe mu mudugudu ariko ubu ngubu hari icyo bizanafasha cyane abagore bipimishaga ku gihe baziyongera mu gihe mbere hari n'abo bashaka kumenyekana bamaze barengeje y'amezi atatu ariko byibuze ubu ngubu abagore turashakisha uburyo bazajya bajya kwipimisha mbere yari akiragiye kigenda kugira ngo zihanshiro zigerweho bizarinda bwa bugwingire bwo kubana icy'ingenzi bizarinda impfu za hato na hato hagati y'umubyeyi n'umwana kuko tuzaba tubitaho kuko twabakurikiranye ku gihe Dr. Anicet Nzabone umushinzwe ubuzima bw'umubyeyi muri UNFPA avuga ko nyuma y'amahugurwa abajyanama b'ubuzima bitezweho kugira uruhare rukomeye mu kubungabunga ubuzima bw'umubyeyi n'umwana by'umwihariko banabasaba kuzashishikariza ababyeyi ku mpande zombi igikorwa cyo gukangura ubwonko bw'umwana uri mu nda nka rimwe mu masomo bahawe aya mahugurwa abajyanama b'ubuzima bari kubona kuko harimo ibyiciro byinshi harimo ibyo bigishwa muri porogaramu zitandukanye
ariko kuko nyine hakazamo n'iki kintu cyo kwigishwa ukuntu bakangurira abaturage mu ngo uko ababyeyi bashobora gukangura ubwonko bw'umwana ukiri mu nda ya nyina. Byagiye binekanwa n'ubushakashatsi bwagiye bukorerwa hirya no hino ku isi, ariko by'umwihariko kiriya gihe cy'amezi 9 ari mu nda ya nyina, bikaba bigaragara ko ubwonko bwe ariho bugomba gukangurwa hakiri kare, kugira ngo noneho bufate navuga umuvuduko wo kugira ngo busobanukirwe n'ibyo buzanyura mu buzima bwose bw'umuntu. Ariho niho tuvuga uriya mujyana mu buzima uri ku mudugudu, bakaba ari bane bari ku mudugudu bajya mu ngo baturanye, kandi basanzwe baganira iby'ubuzima bwa buri munsi mu nteko z'abaturage, mu biganiro bisanzwe, mu nama zinyuranye. Ahangari umujyana mu buzima tumutezeho byinshi cyane. Kubahiriza gahunda yo gupimisha ndetse no kubyarira kwa muganga ni bimwe mu by'ingenzi mu gusigasira ubuzima bw'umubyeyi n'umwana uri mu nda. Gusa imibare itangwa n'ibitaro bya Mugonoro biri mu murenge wa Gishita igaragaza ko mu gace bikoreramo mu mwaka ushize gupimisha inda kwa muganga bigizwemo uruhare n'abajyanama b'ubuzima byari kuri 75% n'igice kimwe ku ijana. Icyakora nanone babashije gupimisha inda zitararenze igihembwe cya mbere nk'uko biteganywa, bangana na 45.3%. Radio TV 10 mu karere ka Karongi, Ngendi Jean de Dieu Ndayisaba. Nahangaha dusoreje amakuru twari twabateguriye mu izina ry'abamfashije kuyategura no kuyabagezaho. Turabashimiye kandi cyane kuba mwabanye natwe. Amakuru mwagezwagaho na Gishimisa Uwimana ndetse na Iva Emil wadufashaga gusemurira abafite ubumuga bwo kutumva. Hagati aho gahunda za TV Tendo zirakomeje ndetse zikomeze zibanogere. Imana ikomeze kubana namwe.